Njewe nshingiye ku makuru y'ibyo nabonye iwacu mu rugo. Yego. Sinibazaga ko mama na papa bari kumarana amezi atandatu. Mm-hmm. Papa ni umuntu asinda. Mm-hmm. Kuva navuka, wumvise, mm-hmm. navutse asinda ndi umwana wa cyenda. Mm-hmm. Wa wundi usinda kamarayo. Mm-hmm. Akaba yanaza inkoni iri n'ibishyi, inkoni itetse ku hari umunsi yigeze kuza. Mm-hmm. Yasinze inkoni itetse amateke n'ibishyimbo twicaye tuyitegereje ahita atera umugeri ishyika byose birameneka arabaye ati mwese nimujya mwabyana kandi koko turara tutariye nge twicaranye inyigisha ikomeye njya nibaza uburyo mama wanjye yabanye na papa yagute ubigaruye gute ubizanyemo intambara gute ubwo rugamba n'urwiki ko bidakwiriye ko rutari rukuri mwabihanganye ko bidakwiye ko Nuwe ibiro bishobora kurangira umuntu yishundi. Hoye hari nabo babona bazimye batakivuga bitewe nuko bahuye n'ibyo bibazo bo babura uko babigenza bahitamo kuzima hari abantu bari bafite social media zikurikira. Ziza ahembwa miliyoni nyeshanisha tuzirindwi miliyoni na magana. Kuza by'umwihariko inshuti za The Vibe ndetse n'igihozo TV ntago narimerutse nitima mu Jean Baptiste ndetse na Apotre Yongwe twaje kandi turakomeje kubwo kuvuga ndetse no gukora ibyiza. Ibi bibyo ntibikavugwe ariko ibyiza nanone biratugaruye. Nge nari maze igihe narabitsimbye ariko ibintu biri kubera kuri iyi mihanda byatumye ngaruka kugira ngo habeho kuvuga ariko nanone tuvuga ibikwiriye kuvugwa kuko hari n'abantu bari kuvuga ibintu bidakwiriye kuvugwa. Uko byamera kose umuntu ugomba kuvuga ibyiza n'ukora ibyiza. Biraba ngo wigisha abandi wowe utiyigisha. Hari urwego umuntu ashobora kugeraho kugira ngo ufashe abandi. Impumyi ntabwo yaranda ati ndi. Umurwayi ntiyavura undi. Ni byiza ko hari umuntu ushobora kubona ibyo biri mu mihanda cyangwa se biri mu bantu aho batuye. Yamara kubibona akabona ibitagenda akagira uruhare noneho mu gufasha abantu muri bya bindi bitagenda. Yego. Hanyuma rero Apotre turakwakiriye kuri The Vibe ndetse no ku Gihozo TV. Kugira ngo tuganire n'abadukurikira umunsi ku wundi cyane cyane no turaza kujya twibanda kuri content yacu yo kujya turebera hamwe ibiri kuri iyi mihanda ko se turebye birakwiriye ibi bintu birakwiriye ibiri kuri iyi mihanda ibi runaka birakwiriye ko nta kiba ku muhanda ubwo tuzabireba mu cyakungarura mu mihanda ibyo ni iby'abasesezi aha ni imvugo y'abantu bakoresha ngo ni ku mihanda ubwo dushaka kuganira tugatanga ibitekerezo ugenda umukozi w'Imana ukakubijyanye wenda nibiriho hanyuma tukabihuza n'ijambo ry'Imana mu buryo bwo kugira ngo dufashe abantu naho ibiri ku muhanda rero ntakiri ku muhanda urumva byaba ari ikibazo gende mu rusengero nta muntu numwe uri ku mihanda kuko ntitukorera ku mihanda ahubwo ni imvugo y'abantu bari ku mihanda kuko ntibatwumva mutari ku mihanda niho mumenyere kwa muri tugomba no kuvuga ijuru ryacu rikarangurura rikagera ku mihanda nubwo twaba tuvugira ahantu hihishe cyane rikagera ku mihanda ahubwo rikinjira mu bari mu mazu ibintu byo ku mihanda ahubwo turavuga ubutumwa turagatanga ibitekerezo bitekerezo bitandukanye hanyuma ijwi rigende rigere ku bantu aho bari ariko tugambire kubaka tudasenyana hano hanze huzuye abantu bari gusenyana ni nacyo intego nyamukuru topic yacu uyu munsi niyo nyamukuru tugiye kuvugaho abantu benshi barimo barasenyana kandi benshi pe ugasanga barimo kwandagazanya ugasanga abantu bari kuvuga abantu ibyiri byo n'ibitari byo kuko ibiri byo n'ibitari byo ntago bimenywa n'Imana uyu mwanya kuba no tutavuza amazina hari abantu batatswe ku buryo bukomeye ku buryo bishobora kuzabuviramo n'ibikomere by'igihe by'ubuzima bwabo bwose ariko ukibaza ukavuga uti se uyu munsi nk'abagabo b'abanyarwanda nk'imfura nk'abashumba nk'abahanzi nk'ubuyobozi nabwo bwahagurutse sibyo buri gufasha aba bantu kugira ngo ibi bintu bise nk'aho biceceka cyangwa se bigororoka kuko biragoramye impamvu inzego za leta zinjiyemo ni ukugira ngo zigorore rero ijwi ry'umuhanzi ndetse n'umushumba rirakenewe kugira ngo nanone turusheho kugenda tugorora mushu hano hanze iyo ubona wenda umuntu aguye mu kibazo ni umuntu ufite izina bisanzwe nyine arazwi kabone n'ubwo afite amakimbirane n'abantu bitewe n'ibyo akora cyangwa bahuriyeho kuko basenyera bahingira mu murima umwe bose bashaka gusarura bikwiye kugenda uko birimo kugenda uyu mwanya bye niyumvisha yuko ari imikorere ya satani ikindi
hari gi ibintu bitangira wumva ko ari ugushaka views mu gucuruza bikarangira bije mu inzangano n'ubwo bashobora niba umuntu ari kuvuga ariko akavuga yerekeza ku bintu urwego rw'ubugenza cyari ushobora kugenza bugasanga umuntu ashobora kuhamwa n'icyaha kikatira imyaka 25 imyaka 5 imyaka 10 aba yatangiye kubishyira mu bugome yego hanyuma ikindi nanone hari icyo bita kuba naba ndi gucuruza ndi muri social media cyangwa se ndi umunyamakuru ndi mu YouTube ntabwo nkwiye gutakaza ibintu bibiri icyambere indangagaciro yuko ndi umukristo kabiri indangagaciro yuko ndi umunyarwanda gatatu ibuka yuko ibyo bintu byose bihanwa n'amategeko Nea migani yacuvuga ngo wibahetse abayigisha bo mu mugongo n'ujya ari ukavuga ibintu nkunda kubyita ubusutwa ugakora ibintu ikintu kibi kitagukwibye wasize umwana w'umukobwa mu rugo wasize umuhungu mu rugo ufite umugore mu byukuri mbona ko n'ukwica umuco wa gikristo n'ukwica umuro utakaza indangagaciro z'umunyarwanda ntabwo ari byo abasore bataza kwirara ngo bavuge ngo nuko batasize abana nabo bazabagira ushobora kuvuga ngo kuko twabasize kuko wamusize kuko uriya yamusize none akirara akumva ko niba ari umusiribateri adafite uyu mugore uyu munsi ariko umenye ko uzajya gutereta ese ejo nujya gutereta so kuko azakubona gute kandi waramaze kukwanduzaho wakabaye unyurukiye mba ntekereza ati mama nk'umuntu w'umugabo ihagaze kuri kamera jyewe ntabwo ndabikora nk'umuntu akavuga ngo nimwumve audio navuganye n'umugabo mugenzi wanjye cyangwa nimwumve audio y'umuntu wahana umuntu runa umugabo ari gutereta umugore runaka cyangwa umukobwa ari gutereta umugore runaka noneho uhise ukora icyaha cyo kwerekana yuko iyo umuntu muvuganye umufata muri recording kabiri bya bintu nanone ni ibintu byabereye mu ibanga uzanya hagaragara mu byukuri uri pastor upastor waba wabwije uri umuyobozi leadership yawe iba yapfuye uri umugabo uba wiyishe nge mbyita kwigirira nabi hari ibintu ibyo rero nibyo twavuga muri iki kiganiro ngo si byiza ntago bikwiriye na si byiza nibikwiriye inyungu wakura muri ibyo ni inyungu ya maraso oya biteye agahinda gakomeye niba uyu munsi umuntu agukundaga wagufanaga ashobora kukubona mu ntege nke zawe cyangwa mu kibazo runaka aho kugira ngo agusigasire agufasha kubake cyangwa kubikira ibanga ahubwo akakuzana ku karubanda binasobanuye ngo hari ibyo turi gusenya muri sosiyete nyarwanda turimo turasenya icya mbere icyizere turimo turasenya imitima y'abantu mutarageraho kuko nabo bari mu nzira ushobora kwishima uyu munsi ngo wishime ngo kanaka ngo namubonye ngo doruriya ngo karabaye ngo harahiye ariko ukirengagiza ko ejo ari wowe ukurikiye umenya ngo uyu muco nutawuca mubi wo kwiyandagaza no kwandarika abagenzi bacu turimo kwiyangiza turimo kwisenya nawe ubwawe urimo kwicukurira icyobo uzasanga waraguyemo nge niyumvisha ko amakuru umuntu atitangiye cyangwa se amakuru umuntu adafitiye ibimenyetso ntabwo umuntu akwiriye kuyashyira kuri caniye ngo yacuruze kuko buriya uriya muntu aramutse yakuruye ukabura ibimenyetso hari ibintu uvuga wagera imbere mu mategeko babikubaza ukabura ibimenyetso bakakubaza impamvu ibi wabivuze iri jambo wavuze risobanura iki ukabura ubusobanuzi none se niba udafite ibintu ufitiye ubusobanuzi ubusobanuro mu gihe amategeko yabikubaza nge niyumvisha yuko social media hakagombye inkuru nuvuga ngo naka yaterese runaka naka yahuye runaka hari iyindi content abantu bashobora kubaka zatuma abantu wica ega hari ikiganiro wica rukacyumva kumva kirimo ubwenge kirakunguye ibiriho ibiri kuba iby'abantu bateganya ariko atari ubujajwa cyangwa ibindi bintu nanjajwa y'umugabo ibaho kimwe ikindi kintu tuvuye no mu bujajwa cyangwa tuvuye no mu mategeko mbere y'amategeko yuko ahana ubundi we ntugira umutima ugucira urubanza inde ndavuga uriya muntu uyu muntu utekereza ukavuga uti ndirirwa ndebuzwa ndebura ikantu karibe kandi kabi ntabwo bareba ibyiza ikibabaje bavuga ibibi gusa
ntago bavuga ibyiza ariko timamu hariho n'igihusanga jewe buriya warabonye jewe ndi mubavuzwe nabo bavugwa sinzu wavuzwe nta uragiraho nageze ngo rubaza bavuzwe wenda ntitwabavuze nayo ari kurabanza abo bavuze ariko ibyo bavuze nta uravugwa nkuko navuzwe oya sibyo oya itonde rekeraho none se wigeze ugaragara wambaye ufata telefone yawe oya nta kibazo nawe ntiwagaragaye ntiwagaragaye ninde batunze kamera 200 cyangwa 300 wiriki ninde batunze kamera 200 cyangwa 300 ariko nanone turebe uburyo bwo kuvugwa turebe n'iki kuvugwaho umva nkubwire tugendane hari igihuba waravuze abandi uzi cyanshoboje kutagira na beef none se nta banyamakuru sanze hano Kiyongo TV tukorana ibiganiro uze kwandikamo amazina yabo n'amacanu yabo urebe ibyo bamvuze byo ndabyemera ibyo bamvuze kubera iki se ntabikomeje nuko nanjye nayo naravuze abandi niba rero warakoze inkuru ugashyushya urugamba rw'abandi yego abantu bakota umuriro wacanye nawe baraza kota uwawe yego niwaza kota uwawe rero wibihindura bifu baraza bahuruye nyine wibihindura bifu niba warakoze ibiganiro uvuga ku bandi yego cano yawe yaranazamutse igera kure yabiruta n'izindi nawe nibaza kwicara bakubonye ihangane nawe ushingirize wibihindura bifu wijya muri ribu wijya gutanga akazi muri ribu ni umuriro wacanye wabandi barabota wacaniye abandi humuriro nawe baraza kugucaniraho ariko mu gihe umuntu wese yavuga ati giwe nk'ubwo rwose hari abanyamakuru bafite cano rwose asha uwo n'uburyo yubatse cano yiwe ushobora no kuzamara imyaka 10-20 nta muntu banduranye ntabazafitanye n'abantu ntakeneye ibiganiro byo mu muhanda ariko nuzo bati naka yagize gute naka yagize gute naka yagize gute naka yagize nawe bya bindi nubikora yigabuye wahiritse rirakwitura hejuru niho rero bifu zituruka hanyuma rero ikindi kibazo gihari kandi gikomeye muri iyi minsi abantu benshi barashaka izo nkuru nyine zitwika none nta nubwo bakeneye inkuru zirimo ubwenge barashaka kabaye kabaye ese ubundi mu buryo wenda nk'umukozi w'Imana usobanukiye neza ijambo ry'Imana aba bantu bakundi byacitse byabaye kandi nabo bamotiva cyangwa batera ingabo mu bitugu abarimo kuvuga utugambo twinshi hazi hano basebanya ndetse ugasanga inkuru imwe ibaye ntinabanga irangira ku kanya hoya iro isange hano twabuze ikindi tuvuga si uko abantu badafite ibyo bavuga ahubwo bari gushaka kuvuga ibyo abantu bashaka none urumva umunyamatiko akeneye umunyamatiko sibyo ukunda umupira akeneye umufana w'umupira ukunda byacitse akeneye byacitse kuko rero isi ubundi social media ni nkamwe bashyira imyambi mu kibiriti n'ahantu buri muntu wese aba ari kurebamo urarebamo rero byashyushye ninde watutse undi ninde wamenye ibanga ry'undi ninde wagize gute ariko kumena ni ibanga wowe wamenye ibanga ry'undi wamaze kwica yego wamaze no kwangiza wa muntu uzi kufata video y'umuntu we n'umuntu yigire aho kwa kweri wenda arakwakwanya kura mahano yiwe y'ibyaha wumbise ya tubivuge akora ibyaha byiwe hariya nta wubizi sibyo ariko wowe wundi y'umuntu iyo usanzwe umugabo yambaye ubusa urenzaho utwatsi urenzaho utwatsi iyo usanzwe umugabo aguye muri ambushe urenzaho utwatsi ntavuga ngo do ngo do gufotora umugabo mugenzi wawe ari mu kibi cyangwa se ari gukwakwanya hepfo muri resitora cyangwa hariya muri loji cyangwa wenda ari gukora capati n'urugero kandi utari uzi ko yakora capati yagaruka ugasanga yongwe cyangwa se ntamu ndi gukora amandazi ari mu bintu aho kugira ngo nteze imbere ari mu bintu bitari byiza oya n'ibitari n'ibiri warangiza ugahita uvuga ngo do ku isi hose ukwereka isi yose ni cya gikomeye gukundana n'umukobwa yego mugakundana mwamara gukundana wenda mwagiye ahantu muri hoteli cyangwa muri loji mugira uko mubigenza murifotoza murasomana mukora ibya bitandukanye mwashwana uri umukobwa uhita uzana ya mafoto ngo do mu by'ukuri se uje gusenya umuntu wenda uwo yari umugabo w'umugore ariko se we kuri umukobwa nawe kuri kwisenya buriya umujinya ukoresha ibintu byinshi uvuze akantu keza
Nawoze cyakuza kukubaza ikibazo ariko ntazaho ndi bukikubarize ndahageze. Hari abantu hano hanze bamaze kwamamara cyangwa se bamaze kumenyekana nk'aba besto. Uru musore uyu muntu ni umusore uyu ni umukobwa. Mukanya turuze kubona ifoto basomana. Tubone ifoto bateruranye. Kandi uyu ni umuhungu kiri ku isoko n'umukobwa aracyari ku isoko akeneye umwe akeneye umugore n'urakeneye umugabo. Ibi bintu mu byukuri byo birakwiriye. Muri shop uzabaza abantu bose bafite amashop y'imyenda. Hari imyenda irindi isaza itaguzwa. Hari imyenda mu ishop irindi uzagende mu ishop y'inkweto. Uzasanga inkweto zashaje nta uziguze. Nta umuntu uzasanga amakoti yahindutse nka majakete nta muntu wayaguze. Uyu muntu nawe rero wirirwa ku mbuga nkoranyambaga. Yerekana amafoto bamukora ku mabere. Yerekana amafoto bamuteruye. Wumvise? Yerekana amafoto bari kumusoma. Yego. Hari umunsi yazashiduka ameze nka ya nkweto yasaziye mu mangazini yarabuze uyiguru. None se ubundi waba ugiye kwerekana iki? Umukobwa udatinda kwerekana basomana bamurya akantu ubwo se najya ahiherereye. Ega sha Abanyarwanda bari bakijijwe. Bari bakijijwe na kera abazungu bataratuzanira ubutumwa. Wumvise? Agapfundikiye gatera amatsiko. Agapfundikiye gatera amatsiko. Umukobwa w'umunyarwanda ntiyakora gutyo. Hari ibihomora, hari abakobwa babaye ibihomora. Icyo bita ibihomora ni umukobwa utagira icyo atinya, ni umukobwa udatinya Imana, utagira icyo atinya. Abango n'ubundi byararangiye. Byararangiye. Ahura n'umukobwa yajya, ahura n'umusore yajya kumuhobera akamwurira akanagana. Akanagana byararangiye. Hari abakobwa byarangiye agenda mu muhanda yerekana afunga amabere gusa inda yose rwose n'umukondo biragaragara. Abo bakobwa byararangiye inda nziza agira ngo barebe ukuntu afite inda nziza ya bose ubwo nyine noneho twakira amapolisi ntabwo turakira umukobwa waje kwamamaza inda yiwe ngo bamubone. Ariko sho kuri za tatu zabo baramamaza. Hari umukobwa utabona umukondo we. Hari umukobwa utabona inda ye. Hari umukobwa utabona amaribori ye. Hari umukobwa utabona uko amabere yateye. Uvuga ati nararizwe. Ubundi umukobwa yubahisha ibintu bine. Icyambere bango ndubahisha Imana. Hari abakobwa bafite indangagaciro zo kubaha Imana. Icya kabiri ati jyewe ndubahisha ababyeyi banjye. Umuryango wanjye. Icya gatatu ndubahisha urungano tungana. Icya kane ndubahisha igihugu cyanjye. Igihugu cyanjye. None se umukobwa wundi waba umujyana he? Usoma abo muhuye mu muhanda azasoma n'abashyitsi bicaye muri saro. Umugabo adahari. Niyumvisha yuko rero ibyo bintu byose bigenda biza muri sosi. Nese ntujyona kuri YouTube munagakora ikiganiro yateye ukuguru hariya bareba ikariso undi yashoye intoki ari kumukoramo ngo wabone views. Ujyane n'ukundi usanga abana b'abakobwa b'iyi minsi ajya gutya agashaka akantu koroshye katuma amabere nubwo ataye abona yose ari kuburireba ukaba ati ndoni ibere. Ni ukuvuga ngo nawe azi ikigusha abantu. Umukobwa wese azi ikigusha abantu. Uzi icyaha cyo kwikinisha abantu benshi bagwamo. Ni ugufata ibyo wahuye nabyo mu muhanda waryama wihiririye ukabishyira muri paratike mu bwonko ukabona wa mukobwa uburyo mwahuye n'utubere yari afite na twa tuguru twiwe na twa tuntu wa umuntu yarangiza agakora icyaha cyo kwikinisha. Ni icyaha kiba mu bwonko kandi umuntu wakoze icyo cyaha ushobora no gusaza atarongoye. Kuko icyatumaga yirukanka gukora umuryango agikemurira hari. Nese ubwo tuvuge ko abantu bajya kubaka umuryango bitewe n'irari ry'imibiri yabo. Inde ya wivangwa irari ry'umubiri wabo. Kubaka umuryango ni umugambi w'Imana. Ariko harimo mu isosi hari ibyo bashyiramo kugira ngo isosi iryohe. Bashyiramo igitunguru, bashyiramo amavuta, bashyiramo ibirungo. Wumvise mu kubaka urugo hari n'ibigukurura. None se urambwira umusore usambana kuva ku wa mbere kugeza usambana kabiri mu cyumweru azagira santima zo kubaka urugo? Ntazazagira. Ndabona hari impamvu nyinshi zatumye kuzigira. Ibyararikiye birahari ti Imana. Arabibona. Njyewe njya kubaka urugo naribazaga ntari kubu. Kubana n'umugore bigenda gute? Ubwo ko umukobwa azaza aryame iruhande rwanjye. Turyamane.
ubu nzajya muri dushe noge nze nambare umukobwa nde umugora ndeba ndetse tumaze no gukora ubukwe madamu wanjye yabaga muri dushe yabaga yihishe nanjye nihishe kandi hari umugo vuga ngo bazaba bari kumwe bambaye ubusa umuntu wambara ubusa kuwa gatanu n'umukobwa umwe ku cyumweru kambara n'umukobwa umwe akaba zina tekinike zo kubwira uwo yateye inda ngo uzagende ugura ibinini uyikuremo uwo se arakora umuryango yabaye igihomoke ni igihungu cy'igihomoke ni igikobwa cy'igihomoke ntabyo wamukangisha ni babandi muganire rero akakubwira ngo ingo zifite ibibazo ese wa musore ingo zifite ibibazo wamenye iby'ingo gute nta rugo wigeze nta n'ubwo ufite bagendera ku makuru y'ibyo babona hano ayo ntabwo ari amakuru y'ibyo babona hanze ahubwo ni amakuru y'ibyo bakora muri geto oya ni se muri geto babona y'imiryango babona ababikora muri geto nta miryango babona ahubwo biterwa n'amakimbirane babona imiryango ifitanye si byiza ko umusore ufite inzu mu mujyi wa Kigali ufite imodoka si byiza ko umusore uhembwa umushahara muri banki niba tuvuga ko atari byiza si byiza ko yirirwa atetse isombi iwe mu rugo oya ni n'ubusambo ariko cyo koza turi aho ngaho wenda mu buryo bw'isanamitima y'urukundo ubutwari bwa mbere ni ugusenywa ntusenyuke mu rukundo ndabyemera cyane ko abantu benshi barasenywe kuko mufite ibyabasenye biriho bibasenya bizanahoraho ariko nemera ko n'aba bana ntazibanye zidakomana inyamahembe n'aba bana ubona bubatse babanye neza witwa ko badafitanye ikibazo ubona nabo nuko babashije kwihanganirana kuko urukundo nyarwo ni ukwihangana ni ukubabarira njye twicaranye yego sibyo njye twicaranye inyigisho ikomeye njya nibaza uburyo mama wanjye yabanye na papa ibi rwose nicyo iyo ntekereje papa na mama ntekereza uburyo papa na mama babanye papa afite imyaka 91 mama afite imyaka 89 njyewe nshingiye ku makuru y'ibyo nabonye iwacu mu rugo sinibazaga ko mama na papa bari kumarana amezi 6 papa ni umuntu asinda kuva navuka navutse asinda ndi umwana wa 9 wa wundi usinda akamarayo akaba yanaza inkoni irimo ibishyi inkoni itetse hari umunsi yigeze kuza yasinze inkoni itetse amateke n'ibishyimbo twicaye tuyitegereje ahita atera umugeri ishyiga byose birameneka arabaye ati mwese nimujya mwabyana kandi koko turara tutariye mu gitondo kandi bugacya yishimye ati bana banjye ndabakunda papa ni umuntu ugira ubuntu cyane yajyaga ava guhakura inzuki ibasa akayitereka iruhande rw'ikigo cy'abanyeshuri kandi ubwo yagiye guhakura ubuki ngo agurishe yishyurire abana minerivari yaba se y'ubuki agahita ayitereka buri muntu wese amukatiramo nibasa akayiha abana barati ni mu gikombe agataha nuko ateye ni umuntu ugira impuhwe cyane noneho papa yasinze ni umuntu usakuza cyane niwe nakuyeho kuvuga mama nawe mama ari mu cyumba nta guhamagara ngo wumve ugiye ku musozi wacu kuvuga ngo ninde muntu mu myaka 40 yahatuye wigeze ugirana ikibazo na Veronica ntabwo wamubona ariko papa yasereraga n'abantu benshi ariko mwamara guserera agahita guha inzoga ni igicuma kakikwihira niko papa ateye ariko nkibaza ngo mama yihanganiye papa gute umuntu usinda akarara avuga agatera inkoni imigeri ibyo nibyo nabonye papa yasinze akakubwira ati ndagukubita umuhoro yagusekura yasinze twiye ariko atasinze kandi yasinze yafite icupa ryihari ari kwinywera ku gicuma cye yakuganiriza ukamara iminsi 3 waje kwa papa afite inzoga nyinshi akudahira intambara yabaga wenda nka kuno benga inzoga bagurisha yafataga igicuma cy'amacupa 10 ati nshyirira hariya nze kizana icupa Veronica zana icupa Veronica zana icupa intambara yatangiraga bamubwiye ngo inzoga yashize yo yari umwana mwiza nuba aracyariho nawe yagiye ariko icyo uri kucyumva yaramwihanganiye tubwira abantu ngo hari udutende umugore wanjye azi twabaye hagati yanjye nawe ariko ntiyashije yego nundi turahari yego nundi turahari ntabwo ari umuntu ashobora gutinya gukora ibyiza kuko azabihuriramo n'intambara uvuze ijambo ryiza ubutwari ni ugusenyuka ni ugusenywa ntusenyuke
ukaguma kwigirira ugakomeza wifitiye icyizere kandi ukomeye twibutse neza yuko rero ari kuri The Vibe ndetse no kujyozo TV ni Apostle Yongwe ndetse nangitima mu Jean Baptiste turi mu kiganiro cyo kuvuga ngo ntago bibikwiye tugeza hano tuvuga ngo ntago bikwiye yuko ugu muri wenyine wa muhungu we ntago bikwiye yuko ugu muri umukobwa wenyine wa mukobwa we ntago bikwiye yuko usenya urugo rwawe wa mugabo we cyangwa wa mugore we ukwiriye kubabarira kandi ukihangana ugakomera ntago bikwiriye ko mwabanyamagambo mwe muri kuri iyi mihanda mukomeza amagambo yo gusebya bagenzi banyu kuko urwa muri gucukura namwe ejo muzarugwamo ntabwo bikwiye yo kubona ifoto yego utanafite ibimenyetso nurangiza ngo ufate ifoto we ngo iyi foto umbise n'umuntu yafashwe akora ibyaha ari gusambana cyangwa se yasinze mu gihe cyose utayifite ibimenyetso kabiri nubwo waba ufite ibimenyetso yego iyo foto ni ukuriye kuyikoresha ngo wubike imbehe y'umuntu yego ufate umuntu ufite izina Amerika ikurikira Canada ikurikira igihugu gikurikira papa w'abana bangahe umugabo w'umugore nurangiza ngo ufate icyo ki wumvise iyo foto yego uyizane icuruze ku isi hose utarebye ibyizaho ndabizi nubundi byo tuvuga murabyumva kana nubwo dukwiye kwica hirya no hino ngo tubishire kuko twaje gusenya ikibi no kurwanya uko tubivuze niko kwiza uko tubivuze niko kwiza mubyumve abarimo kubikora ntago murimo gukora ibintu bikwiriye gukorwa ikindi twasangiye kidakwiye bitari byo mubyumve mwabakobwa mwe ntago bikwiye ko muza ngo mutwambarira ubusa mutumara amatsiko mutume tudashaka none timam umuntu mwarakundanya ari umukobwa eh ejo bikaba ngombwa yuko abona yuko mu rukundo rwa yahari mwa gatutsi cyangwa se ko winjiye mu rukundo n'urundi ubutwari ni ukumubwira ngo ngahigendere komeza inzira yawe watangiye ni ugusoza inzira mwari murimo agakomeza inzira ye na ugakomeza iyawe kuzana ifoto yaho mwanywiriye kuzana ifoto yaho mwasohokeye n'uburwari ntabwo bikwiye ntabwo bibiri ibyo ntabwo bikwiye ariko mu muco kuba umuntu yaza ngo uri umukobwa ngo naka twara ryamanye ari n'umugabo w'umugore yego reka nkubwize ukuri n'umwanda nubwo byaba ari ukuri nge navuga ko ari ibinyoma kuko kandi buriya nkubwire ati mama abantu baryamanye ntibabivuga aba bantu ubona baza bagatwika ngo naryamanye na naka ni ukuri ko Imana ntibaba bararyamanye abantu bakoze kiriya gikorwa ntibabivuga ni ugutwika ntibikwiye rero ni ikiganiro muzajya mubona buri munsi kuri The Vibe ndetse no ku Gihozo TV muzajya mutubonana kenshi ndetse tuzajya dushyiramo n'abandi batumirwa kugira ngo tubwire tunabibutse yuko hari ibintu turi gukora muri sosiyete yacu nyarwanda bidakwiriye ntabwo bikwiriye yuko tuvuna inzego z'igihugu zifite ibindi byaha zirwana nabyo ngo baze guta umwanya kuri social media ntibikwiriye ko ikibazo nagiranye na timamu yego kirangirira mu mategeko nishyura umwavoka nawe wishyura umwavoka yego ntibikwiye ko ribu ari izaza gukiranura abanyamakuru bari muri social media ntibikwiriye ko RGB sibyo izahora yakira amadosiye y'abantu bambaye ikora mu ijosi n'umusaraba barahiye gukorera imana bakora amanyanga biraba ngo wikiranure n'ukurega niba umuntu yakoze ikiganiro akagukoraho inkuru akavuga ati sibiyo cyo kiganiro nagisiba tutabihinduye saka yego saka iyi rero ntibikwiye muri iki kiganiro ni byiza ko abantu batwumva ko bidakwiriye ugiye kunsenya n'umugabo ariko nibuke ko mfite abana yego ugiye kunsenya urimo urasenyera umuntu muryango ugiye kunsenya unibuke ko mfite umugore ugiye kunsenya wibuke n'imyaka mfite niyumvisha ko aha abantu baba bari kurema ikibabaje rero nuko usanga muri bariya abantu bose buri wese afite ahasengera afite pasiteri we afite padiri afite itorero afite aho abarizwa ukibaza ngo mbese kuba umuntu yaguze kamera akagura mikorofone akabona akitwa umunyamakuru yaba yarabyize atarabyize bitumye atakaza ubukristo
n'ubunyarwanda ntabwo bikwiriye mu byukuri ha nakagombye kuvuga ariko nkavuga ndu umukristo yego nkavuga ndu umunyarwanda nkavuga ndu umubyeyi mfite indangaga ubu ni indangagaciro ya gikristo ubu ni indangagaciro y'umunyarwanda ubu ni indangagaciro y'ukuri umubyeyi ubu ni indangagaciro y'ukuri umukobwa uri umwari cyangwa uri umusore uri umujene uri umujene yego ntabwo bikwiriye ko twirwa ku mihanda dutukana nabonye abantu mwaradutse kutukana gutukana none batukana ibitutsina nazi ngiye ese byo bintu murumba mwebwe koko bikwiriye ese harako nari ngiye kuvuga uramutse uri umukobwa ukazana ifoto yuko umugore w'umugabo mwaryamanye yego wayise ukora puriste yuko uri umukobwa utwara abagabo babandi yego ntabwo nagushaka ndi umukobwa ndumuhuru musore ndumusore kuko wakoze puriste yuko udatinya umugabo w'umugore w'abandi papa w'abana hari ibintu rero abantu bakora bakumva ari ukwiyara hari n'abanyamakuru bakoresha abantu amafuti kuba umuntu ari buguha 2020 cyangwa 30 cyangwa 100 nicyo kintu wiyambitse ko waryamanye na naka none hari n'udatinya kuvuga ngo naka yanteye inda abantu bakazategereza ko inda uzayibyara ntabwo muri make ntabwo bikwiriye ko tubeshya abantu uwo mwanda wisize oya naho hantu tugeze abantu benshi bagiye babeshya abantu bakabeshya abantu bagategura ukwe budahari bagategura fiyansa itariho bagategura ibintu by'ibinyoma kugira ngo umukuremo abantu amafaranga ntabwo bikwiriye bagategura gufasha gufasha gushyigikira gufasha ibidahari umuntu agafata ibiro 5 agashyira mu mufuka y'imishashara agashyiramo n'amakarita arimo kugira ngo ajye kwereka hariya ko barunze imifuka ibi byaha uyu muvuma abantu mwikururira izo ese abantu babisohotse bazabisohoka mu ryari ibi bintu byose rero nibyo biza ngiye mbona abantu baratatse reka dufate umwanya kuri The Vibe ndetse no kuri Jozo TV ndi kumwe na Yongwe Apotre dukomeza abantu bavuzwe muri ino minsi bakavuga ibintu bibi mwihangane abavandimwe mwe mukomere mwabagabo mwe ari abagabagaye mwamba y'ubusa mwihangane n'ibyo ari bikwiye ko babashyira hanze nta n'ibimenyetso dufite nta n'ubwo naba bifite n'ibyo ntabyo bari bakwiye kubyigumanira ikimenyetso gifatwa na ribu urwego rubishinzwe oya bari bakwiye no kubyigumanira umuntu afata ifoto yawe akayikoresha uko abyifuza hari abaje ariko barabyemereza ngo akajya avangura agira ngo ngo bijye hanze nta biganiro twakoze abantu bagendera hejuru y'amazi babeshya nta biganiro twakoze abantu baguruka hejuru ku rutaro ntawabishoboye umuntu ngo yagiye ngo mu kirere ngo yameze amababa inshuti yanjye hari urwego uziho mashini kompiyuta hari n'urwego ndaruziho yego nubwo nasanga umuntu yiyambuye ubusa nkwiriye kumubwira ngo urakora neza ibyo ntibikwiriye yego kuko ari umugabo mugenzi wanjye cyari n'umugore cyangwa ari umugore w'umunyarwandakazi ariko kumva ngo umuntu twa no nyishyura umuvugizi wa ribu yigeze kubigira abantu bakorana ibyaha n'abakobwa bagatemberana bakifotoza bagakorana ibyaha bitandukanye byo mu ibanga bagakora imibonano mpuzabitsina bagafatanya amafoto bari kubikora byarangiza akaza akabwira umukobwa umuhungu cyangwa wa mukire batemberanye nutama amafaranga dore ngiye kukwerekana turyamanye muri hoteli mwerekise wiyambuye ubusa ibyo ni ibyaha bigenzwa na ribu na ribu ariko se hari ikintu ukoreka sosiyete ikakwita inyamaswa hari abantu bari gukora ibintu ku buryo mu minsi imbere tuzajya duhura nabo twiruke vuti yava atamfotora hari abantu ubu bamaze kuba kumenyekana utahamagara kuko n'umuhamagara rikodi uraba wayiriye none si izo ndangagaciro abo bantu bari kwiyica hari igihe biyica bibwira ko bari kwica twebwe turimo turagana ku musozo ariko tubabwira ngo ntabwo bikwiriye ntabwo bikwiriye ndetse n'abareba kino kiganiro baje kudufasha bavuge ko bidakwiriye ntabwo bikwiriye utekereza ibintu umaze iminsi ureba ku mbuga nkoranyambaga z'abanyarwanda n'abanyarwandakazi za sosiyete nyarwanda yacu ugenda utubwirira abantu udufashe twunganire shayaringa gukora sabusikaribu kugira ngo twamamaze ino topiki ivuga ngo ntabwo bikwiriye
ntabwo bikwiriye kwabagabo babiri cyangwa abajeni babiri umvise babanyamakuru bahuriye mu kibuga bose bazamuwe na views z'abanyarwanda n'abari mu mahanga kumwe ashobora guhunga igihugu kandi akagenda akagenda afite ikibazo kundi cyangwa se kwantu bagomba guhangana kugeza ubwo umuvugizi wari baza kuba ati ibyo ntabwo bikwiriye yego ntabwo bikwiriye abagabo bundi ejo nabwiye abantu mu kiganiro iyo abagabo bahanganaga bahuriraga ahantu umwe agatera undi ngumi undi agatera undi ngumi umwe akamukubita igipfusi abagabo bakabahagarara hagati bamara kubahagarara hagati bakabajyana bakabaca inzoga bakabaca amande bakabahunga bagataha birangiye none bantu baca kwane kwica nimwe bambukire ku yindi igihugu cyose umva gihinduke ibiganiro byabo gihinduke umuriro dutangire twumve numva nabo bati jyewe ndahunze ndigendeye ejo tubona abajya kwishinganisha mu by'ukuri ibi niba dukanguriye abanyamahanga kuvuga ngo u Rwanda rw'amahoro u Rwanda rw'amahoro u Rwanda rurimo amahoro u Rwanda rugengwa u Rwanda rurimo abanyamahanga menshi u Rwanda buri munyarwanda uwo ari ku isi hose akeneye kumva ati mama akeneye kumva yunga akeneye kumva abanyamakuru akurikira iby'iwabo ayo matiko araza kungura iki uzi kubona umuntu uri i Burayi cyangwa uri muri Amerika cyangwa uri i Burundi no muri bya bihugu bitandukanye wenda usanga bataha aha batakabayishwende ntikoga bahora badukubita bashingiye ku mateka twanyuzemo wumva ba ukabona message n'ibyo bagena commentary bakoze ukumvura baba aba bantu bari gusenya society muri gusenya society nyarwanda bari gusenya society ntabwo bikwiriye ntabwo bikwiriye ko wahangana n'umuntu mpaka aho bihinduye urwitwazo bihinduye urwitwazo n'abagenza cyaba gatangira kubyita kubihindura icyaha kuko bamaze noneho kurengera ubundi n'ibyakabayeho nibyo n'umuvugizi aho zavugara bati twari tuzi ko abantu bari kuburaga twari tuzi ko abantu bari gukina abantu bari gukina abantu bari gucuruza bibere muri business none ibintu byahindutse amakimbirane ntabwo bikwiriye ko tugirana amakimbirane none umwe abiza urabizanamo data data nari muri social media yaranapfuye wenda ntariho urabizanamo masenge na tante urabizanamo akarere mvukamwo urabizanamo mwamoko atakiba mu banya atakiri mu iranga muntu umuntu yagira mu mutwe ariko nta naho wayagurisha nta naho wayashora urabizanamo ingenga turere bitangiye kuzanamo ingenga bitekerezo mu by'ukuri ibyo bintu uri kuzana birungura iki societe nyarwanda waracuruje n'ubundi views usanzwe uzifite uracyari ikiganiro 100,000 bakakureba amadorari akaboneka nunda ugiye hose bakoma mu mashyi izina ryawe ryarakomeye uri kuri televiziyo uri kuri radiyo no kuguhostinga no kugutumira birahenze ibyo bintu utangiye kugenda utandikamo ni ibiki kandi wanyuzuka umuntu ukumva arakomanga no kugatuza ngo ngewe ntacyo bantwara ngo ntawanshobora ribu yagushobora itanagushoboye iminsi yagushobora itanagushoboye twebwe tuvuze yuko ibyo bintu bidakwiriye hirya y'ibyo byose kandi tubibutse ko hariyo n'Imana ishobora byose Imana ireba urenganya umuntu Imana ikamubona ukagenda ku muntu Imana ikamubona Imana ireba mu mutima kandi mbibutse ko hari n'abantu bafite utuzi utuzi tw'amateka tutagize gute tutarandutse imizi y'amateka itaragize gute itararandutse niyo mpamvu nakubwiye ati jyewe mvuka aha ngo naka yakoze ibi data yakoze ibi so yakoze ibi gutya na gutya ibyo amakuru y'ibyo so yakoze amakuru y'ibyo nyoko yakoze amakuru y'aho uvuka amakuru y'amateka yawe uyazanye ute mu kiganiro kwari uri gukora ikiganiro ushaka kwari uri kwicuza wiganiriza abadiyasipora wiganiriza abantu ibyo ubigaruye gute ubigaruye gute ubizanyemo intambara gute ubwo rugamba n'urwiki ko bidakwiriye ko rutari rukwiye ntabwihanganye ko bidakwiye ibiro bishobora kurangira umuntu yisha undi hoya hari n'abo babona bazimye batakivuga bitewe n'uko bahuye n'ibyo bibazo babura uko babigenza bahitamo kuzima hari abantu bari bafite social media zikurikira ahembwa miliyoni enyeshanu eshatu zirindwi miliyoni na magana kandi ayo mafaranga yatunga aravuga ati ha kugira ngo abantu bazanyice kandi ko ku ishyari ririmo nyine ishyari ririmo ishyari ririmo hari imvugo umuntu akora ibiganiro yabona cano itagenda ngo barayiroze ngo bagize gute barayiroze
ese ko kumuntu yaroga cano yundi ngo cano yange barayironse ntibakireye ngo barayijyane eh nanjye nigeze kubyumva ngo cano yange barayirose ngo barayihambye ese ko kumuntu yahamba cano y'umuntu ariko wabona bikorwa mwisi imyuka mibi wabona biri none ntago twe tubizi nge ntabyunze none ariko wabona wenda biriho none se si by'umuyobozi wa RGB yavuze hari na n'umushumba umwe wabivuze uburyo abantu bajya mu misosi gusenga ese nibyo koko naho tubagere ko umuntu ajya ku musosi gusenga afite ibibazo mu rugo rwe akahambiranya amashinga akayazirika ngo aziritse timamu ntagatera imbere ngo aziritse yongo ngo aziritse abakiriye bayo ese ni ngombwa ko umuntu ajya ku musozi koko akazamuka ku musozi yikoreye ibuye agiye guhirira yagera ku musozi akabago mpiritse runaka ntibikwiriye ntabwo bikwiriye rero turi muri ntibikwiriye ikiganiro yacu ikiganiro ntibikwiriye kandi kiraryoshye ikiganiro ntibikwiriye ku Gihozo TV na The Vibe TV muzajya mubibona kenshi dufite ibintu byinshi byo kuvuga hano hanze bidakwiriye birari byinshi twabaye nk'arimo arimo kuronshinga ikiganiro ntabwo bikwiriye tusabizana ati mama ese ni ngombwa ko ikibazo cyose ugiranye n'umugore wawe muri mu rugo uhamagara nyoko bukwe nawe agahamagara nyirabukwe uhamagara mama wawe nawe ugahamagara mama ntibikwiriye induru hagati y'abana ntabwo bikwiriye ntibikwiriye kwandagaza umugore imbere yawe yabyaye cyangwa kwandagaza umugabo ntibikwiriye kwandagaza umugabo muri famiye ntibikwiriye kubitagenda neza mu buriri yego bivuga ukabigira itangazo urumva umugabo wanjye urushinge rwaraga waje nka gusengera mu ibanga hanyuma rukagira gisirirateri nanone mu ibanga aba bagore b'injajwa aba bagabo b'injajwa turabashyira he minu bumwe ni dutabare ngo umugore ngo noneho ngo yaranyimye ariko se timamu nta kintu ari kumpimira timamu ngo maze ngo yari cyo nibaza umugoroba ukora iki umugoroba w'ababyeyi nese dushyiraho n'umugoroba w'abanyamakuru oya ni muri ntibikwiriye dushyiraho umugoroba w'abanyamakuru oya ni muri ntibikwiriye dushyiraho umugoroba w'abayitubise umfashe imana idufashe dushyigikire n'abadukunda mudushyigikire buri mugoroba babone kuri The Vibe no kugihoza ko bigiye kwiriye nujya gusohora ijambo banzure ibyo ugiye kuvuga yego ngo rero nyine ngo ibintu byose ngo amategeko yabaye menshi burugo nanjye mfite aho navugira reka nkubwire menera ibanga mwebwe mwirirwa muvuga ibintu byose kuri YouTube YouTube ntabwo zibakunda iyo abazabakundaga waza ukavuga amagambo ukiyamburusa cyangwa ukisenya cyangwa ugasenya urugo rwawe yego ikiganiro cyagira ibihumbi 100 cyakorera amadolari 300 wa muntu akibuka akakohereza 50 uraza uvuge wisenye komande yabaye ngo dore umugore w'ikigoryi inyuma abe ngo dore umukobwa w'ikigoryi uriya yunguke wowe ntacyo uzakuramo simbujije abantu viyuzi ariko na viyuzi zisenya umuryango ntacyo zimaze cyane ko burya ibintu nibishakwa amafaranga ubu yafite none ejo ukaba utayafite wanawe ufite uyu munsi ejo ukayagira ariko ibintu twavuze ngakarenze umunwa karushya uhamagara dukwiriye kwakira abantu kuri YouTube ati genzi guteka umugati neza ufite furu mpakazi je nize hotel ibyo kudoda ndashaka kukudodera yewe ukagaragaza n'ibikorwa byawe hano kwa hano ntibikwiriye ushaka kuzazana n'ifu yawe uvanga abantu bakagura ifu y'igikoma ibyo bintu bikaba byahitinga byacuruza ariko kuza kutwereka ikariso yawe kuza kutubwira ubujarwa kutubwira baguterese kutwereka amafoto y'abantu kutwereka abasomana n'abateretana rega gutereta ni ikimenyetso cy'uko umuntu ari muzima ibyo mvuze byumvikane birumvikane gutereta ni ikimenyetso cy'uko umuntu ari muzima yego ibyo bavuga mu kinyarwanda ngo intama yaramukandagiye ngo yitonda nk'uw'intama yakandagiye ariko uko gutereta wumvise nako kugira umurongo iyo urengereye byitwa ibyaha iyo ubyinjiyemo cyane ugatera utari uwawe amategeko aragufunga muri ntibikwiriye rero tuzasangamo titre nyinshi zitandukanye kandi nizera yuko nubwo ndabiza benshi mutureba usanga mwikundira byacitse byabaye kabaye byagenze bityo abandi mukikundira kureba abo ngabo bari mu bintu bimeze nka porunogarafi kuri
kuri zino social media dukoreraho ariko hamwe no gushyigikirwa n'Imana no gukorera Imana n'iyo duhamagaye izadufinansi gashyigikira ibitekerezo byiza dufite bya ntibikwiriye tuzi neza ko bizagera kure hari ibintu byinshi bidakwiriye mu muryango hari ibintu byinshi bidakwiriye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda hari ibintu byinshi bidakwiriye kuri social media hari ibintu byinshi bidakwiriye mu bidakwiriye bidakwiriye nibikwiriye niba ubonye fiance kutangira kumuhindura umugore wawe warangiza ukamurekera hariya niba ubonye fiance nibikwiriye kutangira kumuhindura umugore wawe ntakahunganire niba nungu ntago bikwiriye ko witwaza ko uyu mwana uzamushaka nyamara ugira ngo murongore wigendere ujye urya akantu gusa ntabwo bikwiriye korora ibyo dusoze tubabwira bibiri bibabwira ngo ntimukorore ibyaha mu mibiri yanyu izapfa izapfa biraba ngo umupfapfa agaragarira mu byo avuga ntabwo dukwiriye kugira abagore b'abapfapfa abantu b'abapfapfa umupfapfa agaragarira mu byo avuga abantu bakwiriye gukomera ntibavuge n'ibitavugwa kuvuga ibitavugwa twakuze baba ngo ntibavuga bavuga Imana ibahe umugisha murakoze rero ni kuri The Vibe ndetse ni Jozo TV ukore subscribe ndetse usharinga ibiganiro byacu hirya no hino topic yacu ni ntibikwiriye twarunshinze uyu munsi dusaba ko cyangwa tuzagira uruhare cyane cyane mudushyigikiye kuko imbaraga zacu ni mwebwe mutureba ni mwebwe mudukurikira wo gukora comment wo sharinga ibiganiro byacu hirya no hino kwibutsa ko ni Apotre Mignone Apotre Harimana Joseph Yongwe ninge kwitiranya na Mignone nawe ni Jean Baptiste murakoze cyane ciao ciao nakagaruka.